harya nokunda abahanzi bo muri MIA nahos by'umwihariko ukunda Vestine na Dorcas ndagushimiye nitwa Morodekayi ubwo rero uraza no kumfasha tujyane tubaherekeze bajye ku ishuri mu rugendo ruvuye Kigali turahera Musanze tujyane Dorcas arigira neza ku kirenge cy'ikirunga ni mu karere ka Musanze naho turaza gusoza tujyanye kwiga uwitwa Vestine mu mujyi wa Kigali mu kigo mpuzamahanga mu bya tekiniki gusa kiri I Kigali ITC Kigali waririmba wabwiriza wanigisha ariko biba byiza buriya iyo umwana afite ubumenyi akura mu ishuri gambarukara verat kusus kwimbaraka neyo kujera otkwiheva ngami utira kugawa imigisha kisukiranya kere yukurugamba rukara abera twusuzwe imbaraga kere yukugera otwiheba nami utira kugawa imigisha kisukiranya zibuka twaririmbanaga nayo ndirimba mu gitabo nawe urayizi moje cyo gusenga amasengesho yacu atera kure atambuka atambuka ninyenyeri umutima umuntu ujimbere imana ugakoma
ushaka kureba Imana ndetse n'umwana ndetse n'umwana muto uzi gusenga Imana ntabazagira ubwoba azafashwa no gusenga ntuzagire ubwoba ndetse n'umwana muto zagukumbura uzi gusenga Imana ntuzagire ubwoba ntabwo azagira ubwoba azafashwa no gusenga amen amen ngiye kugusiga hano nise kutabwira urababaye urishimye ngiye ndababaye byadarya nyine bye ntakundi nyine isi ni ishuri umuntu agomba kwiga Dorcas series ukamuseka Narangiza cyane nyine nayo niciye mu modoka ngo nabiye agaciro nyikuntu namusetse nahise mbiye agaciro ndavuga ati bye rero sibyo mbase mubaye nongeye kuvuga bye nabyakiye bye niwongere kuyivuga nese ndagutsezera bye ndagusezera bye ikomana bye none usiga ubu wa mbere nyine nzagusura vuba sebyo Disi wawe ndaruhutse Adonai Elena Disi wawe ndaruhutse Adonai Elena
Jehovah.